ko meze neza nizere ko muri amahoro nta kibazo mufite abatameze neza mwihangane namwe mumeze neza mwigowe mugere ku batameze neza kuri screen zacu tugiye kuganira na pasteri reka tumeka zarya ni levera pa levera singa mbyibuka cyane Joseph ntacyo byamarira kigenzi kingenzi nuko ndi umukinyizwa aho matitre yo ntabwo arazanyara mu ijuru n'isi turayafite ariko nawe nyanya tindaho rwose cyo wanyitumise mama Ben n'isi mama Sam mama Jonathan numva nishimye yes turi kumwe na mama Jonathan yari tugiye n'akareba gatutu kawe so mwe yagiye ku ishuri n'ero yagiye ku ishuri se tari hari Kandi yogosheje nk'uko yogoshesha nayo yogosheje penke abana baransetsa rwose amashuri yateye ubu umwana ava ku ishuri agahita ahitira ku ibere no kujya kukwereka aho ujya kuri mwonyereza ntago yinyira mu bana yaronka ariko ashobora kumva atakanjyana niyo yicaye akumva nago ntago ameze neza kujyana ahantu wowe akwijyanira ahantu mfata kuba akanyereka aho njya akambwira tujyana aronze nawe iyo umubajije ati ese uronka akakubwira ngo hoya ntago nyonka no iyo uhageze ariko nka ahita abireka we ntiyabireka ahubwo avaho akagusuhuza niyo ndiho mvuga n'umuntu amfasha kumusubiza ashaka ko nkareba televiziyo atya nibyo rero ntago matitire ari cyane kuko nayo ni meza kuko asobanura icyo turi cyo ariko nanone nta nubwo twari tindaho ngo ntiwarivuze buriya titiri ishobora gusobanurwa n'icyo uri cyo wowe ubwawe niba ndi revera ibyo ngomba gukora byo bigaragaza ko ari nk'uko mu muhamagaro harimo guhugura ngo duhugure kandi duhane duteshe rero hari abantu birengagiza gutesha kuko ibintu byo gutesha abantu benshi bakunda guhugura kaca inyuma akaguhugura Robert ntugakore iyi nkuru ntugakore ibi wivuga kuri iki ubikora kuri iki cyaha ariko buriya iyo uri pasiteri waba ufite uburenganzira bwo gutesha gutesha ni iki ni uguhagarara nkasobanura Robert uburenganzira bwawe mu byo ukora nuriya nkabwira ni kandi niba wanakoze amakosa mfite uburenganzira bwo guhangara kuko wakoze amakosa icyo gihe ntabwo ari uguca urubanza ahubwo ngo uhugurira muri rya jambo rero abantu benshi ntabwo babikora hari igihe babyitiranya nk'uko twicaye ukambwira uravuga iki iki n'iki uri umusesengu ntabwo uri umusesengu ahubwo je nkanjye ese nshyizemo inyurabwenge y'umurimo nkora y'ijambo ry'imana ubundi bisobanura iki kuko numbaza mu bya politiki ntabwo nzabimenya musobanura ngo bisobanura gutya na gutya wakagombye kuba uri uyu n'uyu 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 rero hari abaza ati reka n'uwo udashobora kubibaza ngo bisubize kuko arabizi ko umutima we uhonda kuko ati uriya ninjya kuvuga nk'aba bandi bazanye umugore we yasambanye bamushyira Yesu bo baje bamwirukankana ati mutera amabuye wenda muri bo hari abari bamusabye arabima bagira ishya ati nawe upfa ko nanjye ntabwo wampaye baza mu marangamutima yabo umutima we ati umwice twamenye ko Yesu gusambana ni icyaha baza bamwikoreye arangije arababwira arabitegereza ahubwo tutarakora icyaha nta mutima abasomye mu mitima irasanga harimo aba yimye hari n'abamusambanyije abatarasambanye bari bafite ku mutima yego amarari ibintu nk'ibyo arangije yabiza rero uyu muntu niyo mpamvu batinye guhagarara ngo babanze kumutera ibuye rero ni ukuvuga ngo hari umuntu udashobora guhagarara hano ngo acyahe cyangwa ahugure ateshe kuko nawe mu mutima hari umuntu umwegeze w'umukozi w'imana hano asaga ari hari acinyuma aranyandikira arambwira ati wowe ibi bintu ugenda ubivugeho dore ukuri mbifite ndetse kuki utabivuga kuko akenshi nkunda kuvuga ukuri kwanjye ese kuki utabivugaho ngo urumva ngo jyewe ngo arakamba ngo nanjye rwanjye ruri ku manegeka ngo nanjye ejo ngo baza ndamubwira rero ugomba kurinda ubusugire bwawe n'umuryango wawe n'urugo rwawe ndetse n'agakiza kawe kandi no kuba hirya y'agakiza uba n'inyangamugayo twataye uwo muntu utari umunyangamugayo abantu barabivuze ubu muntu ni ubwuvukano unyangamugayo ni ubujyanye n'igihugu cyawe n'umuco w'igihugu cyawe ariko ibyo abantu dusigaye twarabitaye tubona amafaranga
tukaguruka. N'icyubahiro tukaguruka. Yego. N'icyubahiro tukaguruka. Ariko nibyo bihatse isi, niko isi yubatse y'umuntu. Umuntu aheza avuga ngo abantu bafite amafaranga mwibeshya ko twirata, ariko ntabwo twirata, adutwaraho atugejeje. Tubonanye mfite miliyoni 500 mandaha, yongeza miliyari 2 ntago menye ukuntu ahimutse ngo njye ahandi. Ntago twirata rero. Ni ukuvuga ngo ibihe nibyo bikwimura. Kandi amafaranga ari menshi ugezeho akwicazanya n'abo banye nayo. Rero twige kugendana n'igihe, control igihe cyawe. Numenye igihe cyawe kikugendamo, nawe wige no kwikura hahandi. Ariko nanone ntago tuvuge ngo kirakujyana n'abanyabyaha, nawe ujyane nabo. Yego, ni muhuzwe na business, ariko nanone mugera mu gihe cyo gukora ibyaha ubwo tutaratandukanye. Pastor, turi mu kwezi kwa karindwi, n'ubundi bwashyira twatire kumwe urukumbiro ati mu kwezi kwa karindwi kwa gatandatu kwitega hazapfamo abantu benshi kabisa, bamwe abapfa tukarira nabo tuba tuzi, ariko nabo tutaba tuzi, ntituvuge kuko tutabazi. Nagiye mbona abantu nyuma y'urupfu rwa Theogene, Pasiteri Theogene, abantu bagiye babivugaho byinshi bitandukanye. Mbona umugabo nima yitwa Inese, uriya wahaye Theogene ikositimu, baravuga ati ibintu by'aya makositimu mubyitonde. Pase gutange kote byaza kuvamo igitambo bikabana, nagiye mbona bisanisha. Aya, urakoze. Ntago ndavuga muri rusange, buriya impano nyinshi zitera uziha ubwenge buke, uzihabwa ndetse n'uzitanga bituma atekerezwaho. Ntiwabuza rero utekereza, kuko akenshi impano umuntu aguha nuja kongera akaguha impano, hari impano ushobora guha umuntu kandi atari yakenye ako kanya, ariko uko ari wo muhango ukora bigatuma wa muntu akwibazaho. Duhuye wambaye umwenda umwe kandi nzi ko utabuze amafaranga, ukaguma ku mwenda umwe, nahita mukemanga, nagukemanga nahita mvugana uyu mwenda ubamo iki. Rero niyo mpamvu ari umuntu umwe yigeze ukuntu yashaka kubanye n'umugabo, ariko akagira boxe imwe atajyaga avamo. Boxe ntayivemo, yajya kuyimesa umugore we ati ntuyimese, ndayimesera. Imwe kandi yaragiye agura izindi, agira icyo avuga ati niye. Nuko umunsi umwe rero aza kuryama, aryamye umugore ashaka kugira ngo amugenzure yari umukara amusinzirije, ngo asangamo agaho. Bivuga ngo bari baramuhaye ngo akambarireho, atuma agira uko bigenda. Rero nicyo ngicyo nabivugaho, aho impano utanga impano ariko zigiye zitandukanye, zitari impano imwe imwe ifite ikintu ivuga, ahubwo ziba impano zigiye zitandukanye. Duhe n'abandi tubone rero baha n'abandi, katwe kubona baha baje kuvuga ubutumwa abanyamavuta ngo tubone baha, dore duho baha abanyamisengesho, tubone batanga mitiweli, tubone batanga girinka, batubone bubakira umupfakazi Theogene wakiraga abantu, batubone bagiye kubakira abantu. Ko nabonye iriya kositimu abantu benshi bagiye bajejeho intego, ariko hari n'abandi natwe tugira imyumvire iteye ubwoba. Umuntu akavuga ngo ntigwetenge umuntu aguhanga impano ngo mu rupfu rwawe ngo akabura ngo kugushyingura. Kugushyinguraho ntabwo yari ahari, ahubwo nyine yamugiriye neza, yamuhaye ikote ry'icyubahiro bituma anaryana mu cyubahiro. Yamuhaye ikote ry'icyubahiro, amuhana viza pasiporo, nako ubundi agiye gushyingurwa agenda aryambaye icyubahiro nyine. Kandi se regara namuhanuriye, nuze ntiyagiye mu cyubahiro, yaramuhanuriye. Nuko nyine abantu bafata, ntabwo abantu bose bafata ibintu kimwe, ariko buriya nyir'ubwite abantu nibo Imana niyo ukuri kwanza. Imana niyo ukuri kujyanye n'iki? Kujyanye n'ibyo byose abantu bavuga, ibyo abantu bavuga Imana niyo ibizi. Yego. Hari igitangaza se cyangwa se ikintu kindi kidasanzwe wowe wabonye umwarabu
byavuga yuko cyangwa se bavuga ko ari igitambo nta kidasanzwe gihari byose ni usanzwe ariko harimo ubwiru bw'Imana harimo ubwiru bw'Imana gute bwo ni ubwiru bw'Imana se wabusobanu Aya kuri kamera wapi? Zaza mu cyumba kiwawe. Zaya mu cyumba kiwanye. Ngenzo nima ari kududu wasinga ni ari. Kuzizi wayaza. Kuko ngo no kuzizi wayaza. Kuzizi wayaza. Niko numva bavuga. Yego. None rero tuganire. Umuntu mu kwigenzura kwiwe ni ryari azamenya yuko umubira yambaye ataruwe cyangwa se hari abari kugenda. Ya cyambere umubiri wundi ugengwa n'Imana kandi Imana yaduhaye kujya turinde urinda turinda icyaha yego tugomba guhora turinda icyaha burya kurinda umubiri nuko ushyira mu bihe byo gusenga ukawuhuza na nyirawo yego wawuguhaye y'umuhuje nawe nawo arawugenga akawuyobora cyo gihe ujya gukora ikintu runaka noneho ukumva urakubwira ngo oya sinyemewe ko binago utandukanye n'umutima umutima unama wawe urakubwira uti ko birakonekse bamukubwira uti ibintu bikore nuko Paul avuze ngo ibi ndabyemerewe ariko si byose siko bigufite umumaro byose ko bigufite umumaro none ugahita wumva atari ibyawe ukaburaretse ukaburatsinze rero igihe uzamenya ko umubiri wawe ukontrolerwa n'abantu ni igihe wowe ubwawe ugerageza ibyo Pawulo avuze ngo ushaka gukora ikizi kibi kikananga imbere hari igihe ugerageza gushaka gukora ikintu ariko kumubira gusubiza inyuma iyo gusubiza cyangwa se n'amarangamutima agapfa agatuma kontrolwa n'ikirere cy'abadayimoni icyo gera kirere cy'abadayimoni kikujyana mu bihe ushobora kubamo wicuza ukaba mu buzima bwo kwicuza wicuza iyo uriye mu buzima bwo kwicuza bivuga ngo umubiri wawe wa ukoreshwa atari wowe ugenga bikagira aho bihurira n'igitambo igitambo gishobora ushobora gutambwa mu gihe inyenyeri yawe yatwawe ugakontrolwa icyo gihe iyo watanzwe igitambo ukora iki nawe ujye kukigeraho kigahita kigendera kuko kiba gifite ahandi hantu kijya rero utera intambwe byo bigahita bikugarura kuko bifite ibintu batanze bifatika ibyo bintu batanze bifatika rero nibyo bihita bikuguruka kuko mu mwuka uba umeze neza nta kibazo ariko wajya gusingira cya kindi kuko batanze igifatika n'ubundi kirakubaka n'ubundi kira haba ari borokaje cya kindi cyatanzwe kubera ko ubukireberwa hari bufite ikiziriko gihora kigukurura ufite ikiziriko kiba kigukurura kiragukurura mu buryo bwabo bwa gihanga baba barakoze bakubwira ngo umwana wanjye azankomokaho bose uwo ni ikiziriko uhambiranyije n'abakigukoze birashobora ko n'undi muntu nawe mudafite icyo mupfana ushobora kureba icyiza kikuri inyenyeri yawe akayisaba ntisubire mu mwuka yawe buriya n'umuntu udafite icyo mupfana ashobora kukuzirika buriya cyane arakuzirika nari nzi ko umuntu ugufite wowe ubasha ari umuntu w'umuryango ashobora kuzirika akoresheje ifoto yawe ashobora kuzirika akoresheje n'amasezerano ufite ashobora kubizirika bikoresheje ibyo wakagenda agakoresha ya nyenyeri akayikuba akayihamagaza muri ba bandi akoresheje ifoto yawe akahamagara yamara guhamagara none bakaba ariyo bakoresha bagashika cya kintu wa mugisha bamara kushika kwe tujya kuri wa wundi bakagurana mbese bahita bakugurana hagiye hanavugwa byinshi kubera iki zino mpimbi zikomeye ari kwa Bamyone kwa ba Eneste si akenshi abantu bakunda kubigarukaho ngo hariya ngo biki n'ibiki bagavuga ko kugira ngo abantu bamenye bacishije uhagiye uti biki n'ibiki kuki uhagiye yapfa bimumeze bijya bizarekera guhagarara bizagara ryari kumva ko umuntu ibyo afite wenda bicishije cyangwa hari izindi mbaraga yakoresheje nkabibona wende ibyo ntago ndi bubi ntago nabimenya kuko uruhimbi rw'Imana wari uruhimbi rw'Imana hano ubwo ibintu bikorerwa hariya ahubwo bikorerwa hirya ariko zira ni insengero none
abantu dukunze kureba tukabona umuntu ageze hano naho ubwo uzamuka bakavuga ngo waracishije yego bakavuga ngo wahawe ibinibi ibyo byo nibyo abantu bavuga ntabwo twamenye ukuri kwabyo ku murimo w'Imana umurimo w'Imana barana bakoze Imana barabwiriza tugafashwa ndakeka Ernest ngiyango arakodesha nawe hari n'indi torero rijyamo uvuga ngo naga kibazo ari imbi ari uruhimbi naga kibazo ari uruhimbi kibazo nibiri muri twe biri muri twe bira ahantu hirya ho turenga nyuma nyuma yo kubwiriza ubutumwa tujya mu mahoteli cyo gusangira cyo kuganira tujye twinjwe kubika ahantu duhuza utunama aho n'ibintu byose bibera naho uruhimbi rw'Imana rwo rurera none ukagaruka aho gukora uko wakoraga mbere akatari kugikora kubera ko hari ikindi kintu cyabaye naho barabose n'abakozi b'Imana pose n'umuntu yubahwe umukozi w'Imana ndamukunda kandi uruhimbi rwe rubaho n'abantu benshi bagiye batandukanye turamukurikira yaravunitse igihe kinini arwubaka nawe ubajije amateka yakubwira inzira yaciye ko itari yoroshye arwubaka inzira yaciye atari yoroshye ariko umuhanuzi nyuma yo guhanura ibintu yitwara ati ko nagiye mbona abantu benshi ati urahanura urupfu warangiza kaza kuri kamera ati nani narahanuye iyo uhanuye umuhanuzi Imana nawe bwa ntabwo yifuza ko abantu bagerwaho n'ikibi ahubwo itangwa imbuzi kugira abantu bihane iyo umuntu iyo ibyo uhanuye bisohoye usa nkaho ubundi nyuma yakusohora urababara ugwa mu kantu kuko cyacyane nk'ikibi wakwishimira icyiza kibi yakibaye wumva utajya hariya ngo bikomange kubera ko wa hari abantu baba bagikomeretse imitima batanabyumva ahubwo wagombye kurira ko abantu baguye muri wa mutego ko batumviye batamenye igihe baba umuntu yamenyaga iherezo rye yakwita iherezo rye akirinda rero numva umuhanuzi nyuma yo guhanura ibikomeye bikaba yakagombye gusubira ku masengesho agasenga ahubwo wagaca bugufi Imana ko ihabwa icyubahiro basezo kino kiganiro reka dusengere abantu badukurikiye urabasozanyije n'iki kiganiro sengera ubugingo kuko ndabona ubugingo bwacu kenshi mino minsi buri mu mazi abira mana data twese nsengera abantu bose badukurikiye kugira ngo uteke Imana ubagire neza ubabe hafi bakomeze ubarwanire ubarengere babere igisobanuro cy'ubuzima mu izina rya Yesu bararwanyijwe bararushye bararemerewe mani satana aragera amajanja ndagusabye nyiringabo kugira ngo ubaruhure umutima ababuza babo bakomeza abarwaje wahe gukiza abantu barwaye bakire mana barushye mwami waruhure abari ku misozi y'ibibazo kimwe ku kindi kimwe kiva ikindi kiza mana wabakura kuri uwo musozi mu izina rya Yesu nsengera abantu bose badukurikiye kuri Baraka TV kugira ngo babashe kubona ubuzima buzima kandi bahembuke mutima yabo kandi batangire kwakira Mana yacu umugisha uturuka iwawe kandi ubahe kurenga urwego rwo gutinda aho Satani abatinza ahubwo ibyo azana n'amakuru n'amagambo azana intambara abagira ngo abakerereza ahubwo ubahe kugira ngo batere intambwe bagere hirya urakoze icyo ni cyo mu izina rya Yesu amen.